Ese koko hari umwana wavutse afashe agapira ko kuboneza urubyaro mu ntoki? Iyi ni imwe mu nkuru zitangaje cyane kandi zasigiye isi isomo rikomeye cyane. Mu mwaka wa 2021, ifoto yakwirakwiye hirya no hino ku isi. Iyi foto yagaragazaga uruhinja ruvutse rufashe agapira mu ntoki, agakoresha abagore bashyira mu mura ngo badasama. Abantu benshi bayibonye baratangaye, bamwe bati ni igitangaza, abandi bati ntibishoboka. Ariko se ukuri ni ukuhe kw'iyi nkuru? Urakaza neza muri B1 Entertainment. Uwo mwana witwa Bernardo yavukiye muri Brazil. Nyina yari amaze imyaka igera kuri 3 akoresha ubu buryo bwo kuboneza urubyaro bw'agapira. Nubwo ari uburyo bwizewe cyane bwo kuboneza urubyaro, kuko ubu buryo bukora ku kigero kirenga 99%, hano ntibyakunze, ahubwo wakora za nzira igihumbi z'Uwiteka akoresha kugira ngo yerekane ibidashoboka. Nubwo iyo nkuru rero yamamaye ku isi hirya no hino, uwo mwana ntiyavutse afashe agapira mu ntoki. Dore uko byagenze. Nk'uko nari nabivuze, nyina yari yarakoresheje uburyo bwo kuboneza urubyaro bw'agapira, kandi agapira ni uburyo bwizewe cyane kuko bukora ku kigero kiri hejuru ya 99%. Ariko ushobora kwibaza uko inda y'uyu mwana yasamwe bikagucanga. Reka tuvuge ku gikorwa cyo kumubyaza, kuko ari nacyo cyaziyemo bino bibazo by'uko uyu mwana ngo yavutse gafashe agapira mu ntoki. Abaganga bamaze kumubyaza basanze agapira mu mura wa nyina, bagakuramo aka gapira bagashyira mu kuboko k'umwana kugira ngo bafate ifoto itangaje kandi ifite ubutumwa budasanzwe. Iyo foto rero yakozwe nyuma ihita ikwirakwira, ariko siko kwari ukuri kwa nyako, kuko nawe urumva ko uyu mwana atavutse afashe agapira mu ntoki. Ubundi abana bari mu nda ntibashobora gufata ibintu gutyo gusa, kuko baba basa nk'abarinzwe, kandi agapira n'igice bagashyiriramo mu mura biba bigoye ko umwana uri mu nda yahashyikira, noneho yarangiza akanahafata ku buryo icyo kintu gifashemo yagikuramo. Ni ibintu bigoye cyane. Iyo foto rero ikijya ku karubanda hirya no hino, abantu bayisamiye hejuru barayikwirakwiza karahava, bavuga ko ari ibitangaza by'Imana. Kandi koko iyi foto yari nk'ikimenyetso cyerekanaga ko Bernardo yari ari kuvuga uti: "Ndagutsinze wa gapira we kari kagiye kunkumira kugira ngo ntiyizira ku isi." Ariko nuko byari bimeze gutyo, siko kwari ukuri kw'ibyabaye. Ariko nubwo byari bimeze gutyo, nanone ntibibuza iyo foto kuba ikimenyetso kidasanzwe ku buzima bwacu uyu munsi wa none. Bernardo yavutse ari umwana ukomeye kandi wuzuye. Yerekanaga ko buri gihe umugambi w'Imana uba udasanzwe ku muntu kandi ukomeye kurusha uko ikoranabuhanga ryo kuboneza urubyaro ryaba rikomeye uko ariko kose, cyangwa uko ryaba riteye imbere uko ariko kose. Uzajye wibuka ko ubuzima ari igitangaza kandi ntawe wabukumira. Iteka butsinda ibyo byose abantu batakekaga kandi bukibeshaho. Niba ukunda inkuru nk'izi, subscribe utazacikanwa n'izitaha.